mwaka twibutse mu buryo budasanzwe twibutse genocide yakorewe abatutsi ariko tunahanganye n'icyorezo cya COVID-19 ku buryo bitari kudukundira yuko abantu bibuka bari hamwe ariko ntibyari no kudukundira ko dutanga ubufasha bwa bundi twatangaga ko numvaga ni muri COVID mu gihe cyo kwibuka atekereza ko ngiye kubaho byari byose nari nasubiye ahantu habi kwibuka batajya ku nzibutso none hakiyongeraho no kuvuga ngo kuguma mu rugo nabyo ubwabyo byari ibintu bituma bagira ubwoba kandi iyo umuntu yagize ubwoba amarangamutima yiwe arazamuka ko twatekereje se turabigenza gute ariko tuboneye kimwe mu bisubizo ko telefone zihari tuvuga tuti byo byose nubwo utabonana nawe dushobora kureba uburyo tumukurikirana ariko kuri telefone tutabonanye uwo murongo umaze kuboneka habayeho uburyo bwo kuwusakaza tukoresheje amatangazo kuri radiyo igahita cyane ni ukuvuga ngo abantu benshi babashaka kumva ko hariho umurongo uri gufashirizwaho abantu ubwo rero ndyamye nyine ndimo ntekereza numva nyine mu makuru batanze uriya mirongo ikintu cyatumye mpamagara numvaga ngeze kure cyane ubuzima bungoye nanekeye ku ibere rihanda rikwereka navuga rero ko ndamuganiye ko bavuze ngo ubuzima buracyahari ubundi no kubaho bimaze iki ubundi bugiye mfite ubuzima nari mfite uburwayi bw'ihungabana bukomeye cyane muri make ntabwo umutima wanjye numvaga utuje kuko nari ndyamye ntegereje gupfa kuko numvaga nta kintu cyabasha byadusabye rero kuvuga ngo dukoresheje telefone tubashe kujya tubahamagara nabo hakaba igihe baduhamagara ukamuhamagara akakubaza ati ese ibi ni ibiki ndi kumva mu by'ukuri birashoboka kuko nshobora kwibuka abanjye ntagiyeho nabashyinguye yaramumagaraga akambaza ko umeze ute urumva nkamuvugisha nanjye nkamubwiye uko meze yaneze amatwi pe namubwiye ibintu byose kuva mvutse kugenda kugera uwo munsi ko nari meze kuba narahamagawe byaranyubatse nabyo ndetse ahubwo numva ndashyigikiwe kuko iyo nza kuba ndi mu cyunamo nkagira korona iyo guma mu rugo singire n'umpamagara mbwira ati komera humura imana irahari urugendo nubwo ari rurerure ariko humura komera burya numvise hari umuntu umfashe mu bitugu bageze batyo barampamagara bati uwadushakira abanyamuryango baseka baba bari kurusha abandi noneho mu gihe turi muri ibyo ngibyo twatunguwe no kubona inkunga safu yaduhaye ntabwo biba tuyitegereje mana yanjye ibyo badukoreye nta nubwo nabasha nabuze uko nabishimira batuzaniye ibintu bishimishije cyane ntabona uko mbashimira batuzaniye ibyo kurya turabishima cyane kandi dushimira safu uburyo yatwitaye icyo gihe byatanze ihumure agahinda bari bafite karagabanuka ubona ko ari abantu bamaze kubyakira no kwibuka byakorewe mu rugo kandi birakunda ubu ngubu meze neza ntabwo nihebye nk'uko mbere navugaga ko numvaga niyanze muri make yamuhamagaye nk'icyumweru umwana mbona no kurya arariye neza ntiyongeye kujya ajya kwihisha mu cyumba mbese nanjye numva muri jye ndabohotse ndagarutse ntangira gukira gutyo Delphine yarakize nanjye mpita nkira sinkubeye ariko mu by'ukuri nashimira safu yankuye ahantu hakomeye biriya sanamutima ryansangiye igihe kandi nanjye narabibonye ko hari impinduka nagize kuba abagenerwabikorwa batuje muri iyi minsi kuba amarangamutima yaragabanutse yari yazamutse ni ku bwa Cry for Change bafatanye na Survivors Fund mukomeze mushakashaka abantu bameze nkatwe muri cya gihe bari bameze nkatwe muri cya gihe sinkimeze nkabo ubungubu bameze nka kwa kundi nari meze mukomeze rero mubabereka abantu mubasindagize mubageze ku rugero rushimishije inzego zose abafatanyabikorwa bose yaba inzego z'ubuyobozi bwite bwa leta
imiryango y'abarokotse genocide imiryango yindi y'abaterankunga igira uruhare mu gushyigikira abarokotse genocide yakorewe abatutsi rwose ndagira ngo mbasabe abantu bahuza imbaraga kurushaho duhangane n'ikibazo cy'ihungabana.